ushobora kuba uri kunyumva mu by'ukuri waracikanywe n'inzu wari warakunze wenda ugakererwa kwishyura cyangwa se ugakererwa muri banki bikanga, nje kuguhoza amarira kubera ko nkuzaniye inzu ngewe nakwita ko ari kadasiteri nziza cyane ibonetse nshyashya kandi iryoshye ifite n'igiciro cyiza cyane. Tugendane gake gake, nashatse kuyihera inyuma kugira ngo uze kuyibona ahantu hose. Ngewe icyo nise kuguhoza amarira mu by'ukuri, nimba hari inzu wari warakunze bakayigutwara, tebuka gira vuba vuba umvugishe mutuze hano hantu heza cyane, kubera ko ni hano Kicukiro i Kanombe, ariko ubwo nimvuga Kanombe ni hano hafi n'ibitaro rwose, murahazi. Ni ahantu hari ibikorwa remezo byose, amashuri, amavuriro, twese nibyo bintu tuba tugana kugira ngo duture neza cyane. Inzu yacu ni nziza, ifite ibyumba 4, dushe na tuwarete 3 mu nzu, ariko uyite White House cyangwa se uyite uko ubishaka. Icyo nzi cyo nuko ariyo nzu nziza, nawe niwitegereza kamera ukaminota 10 urahita ubyibonera n'amaso yawe. Ngira ngo ukubise akajisho hano uhita amarangi meza cyane asize aryoshye, amarangi makeya adafite akajagari, kandi nkwibutsa ku inzu n'amatafari ahiye kuva hasi kugera hejuru. Hanyuma ubwo apari ya bya byumba dufite na rooftop nziza cyane wabasha kwicaraho ukaba wafata umuyaga, ndetse ureba na quartier nziza. Iyi nzu iri muri quartier y'i Kanombe, ariko nanone kuri cyacu twita VIP. So ubwo apari iyo rooftop dufite n'amanexi. Amanexi ni ahantu ushaka kuraza umukozi, ukaba hariyo dushe na toilette yo hanze, hakabayo yewe na magaze, ibintu byose biriyo nta kibazo. Hanyuma urabona ko parikingi turimo ni parikingi yakakira imodoka 2 z'amajipe ziparitse neza cyane. Ariko noneho je nakunze utu tujaride, nimba muri kugenda mutubona twiza cyane, ni uduti duteye imbere y'inzu, ariko tugaragiza imbaraza, ubona ko natwo ni utuntu turi green dutanga ubwiza cyane. Hanyuma hano kugendanye gake gake, ngira ngo murabibona hano kuri iyi side tuhafite iyindi jaride noneho nini, ubona ko irimo n'akayira keza cyane kayitandukanya na shambure n'urubaraza rwo kuri shambure principale. Ngwino wigira hano turubereke mu by'ukuri, ni urubaraza narwo rukikijwe n'utundi tujaride twiza cyane. Iyi nzu yayihase ikintu bita ibiti. Undebera amatara noneho ari muri no rubaraza mu gihe byaba ari nimugoroba urwicayemo. Nyamuneka mba nigoye, nawe igora ukanda ahantu handitse subscribe, ufata igihe uyitegereze urebe ibyo nkubwira. Nuramuka ushimye ufite amikoro y'iyi nzu urayigura, cyangwa se nutanashima mu by'ukuri cyangwa ukaba nta mafaranga ufite, uhamagare mugenzi wawe umusangiza amakuru yuko hari inzu wabonye ya mbere muri Kigali, yaba ku giciro no kubakika neza no gusa neza. Ngewe byandenze, nashatse kwifuza gutinda hanze, ariko mbona ari ukubatinza kuko hararyoshye cyane. Nitwinjiramo n'imbere ni White House, n'ubwiza bwe buhuye no kwisiga. Ahangaha turahasanga ikintu cyitwa ikaro. Mbabarira uhere hasi ku makaro, iyi mvange y'amakaro kuzamura uzubereka gake gake, hanyuma ubatura ahangaha kuri urukuta rwiza cyane ruriho itara ryiza rifunze rimeze gutya. Iyi nzu reka nkuha amakuru meza cyane. Nimba wicaye mu by'ukuri, nakubwiye ngo waracikanwe, nimba ufite miliyoni zawe 165 kandi zishobora kuganirwamo gakeya mu by'ukuri ukaba wahindukirwa, nyamuneka iyo nimero unyimvugisheho. Ndabizi neza ninjye muntu ukoze iyi nzu bwa mbere, mvugisha nyikugezeho, ndanagufasha kuyigukaturiza kugira ngo uture neza. So reka no gutinda, ngira ngo uru rugi muraruzi, usanga mumaze kurumenyera ko ari muvura, ariko burya abantu bose ntabwo bakora finissage kimwe. Reba uru rugi kuva hasi kurinda ugera kuri plafo ukuntu rumeze, rurumye rurumutse, ntabwo ari za nzugi zitandukana. Twinjirane muri salo yacu nziza cyane, je nakunze nkurikije uko ingana nuko iteye. Hagarara hariya muri ranguni tubatembereze, babashe kwitegereza neza, bareba ibibera ahantu hose. Ntuzicare ngo uvuge ngo Kibagabaga niho bazi kubaka gusa ngo hehe. I Kanombe noneho ku makuru meza nkufitiye, i Kanombe umuhanda batangiye kuwukora wiremera, igiye kuba ari highway, bya mihanda myiza. Ndabizi neza mwahangiraga mbatiyaje. Iyi nzu igucitse uriya muhanda ugatangirwa ugakomeza ukajya hano i Kanombe, uzayigura $200,000. Nta kazi kawe, jya wumva ibyo tubabwira, tubagira inama. Ibi bintu tumazemo iminsi, nyamuneka uramutse ufite miliyoni zawe 165 ziganirwamo,
ntuzuyaze mpamagara. Purafo n'amatara afunzeho ngira ngo byongera ubwiza cyane kandi biranagaragara ko ari inzu iryoshye. TV stand ngira ngo nayo murayibona, ni urucabana cyangwa se ni ubudasa mu by'ukuri. Kandi nanone saro igomba kuba yisanzuye nyine gutereba kuningana hasi ku makaro. Ubanyerekere ndebera ni igihugu cyose. Komezanye two gutinda, nge nakunze no mugabo kuntu yakiranuye. Abafundi bose ntabwo bubaka kimwe. Hagararaho witegereza iyi saramanje urasanga ko iyingayinga saro. Ahangaha niyo watera mitebo yakakira abantu 10, ndakwizeza ko nushaka uzaze kugura uvuge tugwe sample twiteremo. Ahangaha ni hatari cyane. Hanyuma tukagira open kitchen. Ahangaha ni handi ukubitaho dutebe mu gihe wirukanka ugiye ku kazi udashaka kwicara ku meza hano ukahafatira ka breakfast cyangwa se ikindi kintu nakubwira. Rega ahangaha ushobora no kuhashyira self service mu gihe wagiye abashyitsi benshi bakiyarurira hano kuri iyi tebo. Hanyuma ariko amatara ari ahangaha yo n'uruyange ngira ngo murayabona, bitwinjiza no mu ubwiza. Reka niganire n'abamama bafite bakunda by'abandi bakunda guteka, bakunda igikoni. Hari umumama uza gusura inzu mu gihe wavuga ati ngewe ngereka nisurire mu gikoni, mu gihe umugabo akiri kwirukanka mu byumba n'iki bakavuga ati igikoni kimeze gite. Wa mumama we nimba uri kunyumva, itegereze neza iki gikoni. Gifite ububati buva hasi kugera hejuru, kirisanzuye. Yewe aha naho ngira ngo banza washyiramo itebo ahari, kikagira umwanya wa gazi kuka, firigo n'ibindi. Ese wagize ngo twagenda tutababwiye yuko dufite annex hanze, na annex nziza cyane, naho wateraho akajisho gatoya. Mbega igikari cyiza we, dore igikari. Iki ni igikari. Izi ni za nzu za mbere zigezweho, kubera ko urabona ko iyi nzu mu gikari hose nta mukozi ntabwo wazamurenganya, nta wahurira n'icyondo. Mu by'ukuri tugendane nta kibazo tunabereke. Ahangaha tuhafite inzu y'umukozi yararamo. Hanyuma tukagira dushe na toilette nayo iri ahangaha, ifite n'amakaro y'uruyange. Itegereze utagira ngo toilette yo hanze irasondetse, nayo ni nziza cyane. Hanyuma tukagira inzira ijya hano ijya kuri rooftop. Hanyuma tukagira tunakomezanye tukagira ahangaha tuhasanga ahantu ho kogereza. Ahangaha hogereza ukahakatira utuntu. Hanyuma tukagira n'igikoni. Ndabizi neza agasombe kararyoha n'ibishyimbo bitegurirwa muri iki gikoni rero cyo hanze. Hanyuma ira side ushaka kuyanikiraho, yewe n'inyuma yaho y'ino nzu hariyo indi espace. Ariko dufite n'undi muryango ahangaha winjira, ushobora kuba wakwinjiriramo ujya mu nzu ariko uciye mu byumba udaciye mu gikoni. Reka twinjirane noneho nkwereka uko bimeze. Twinjirane nta kibazo rwose njye kubereka. Kandi buriya hari tuvuye hanze hari na tanka. Iyi nzu yesitayemo hot water, ibintu byose wowe nukuza uzana imyenda yawe n'ibitanda bitutura neza cyane. Twinjirane. Ariko rero ndebera bya biri nababwiraga, finissage burya irarutanwa. Ntazajye mu ukanga gakora muvura nawe, ariko finissage ntabwo ziba ari kimwe. Banyerekere dushe na toilette. Ubwo kandi twatangiye urugendo rw'icyumba cya mbere cyiza cyane, kirimo shower nini, ibintu byose ubona ko bisetinze neza. Banyerekere iki cyumba cya mbere gifite plafo ya gypsum, yewe kikaba ari icyumba kigari gifite amakaro meza y'imyeru. Buri kantu kose kara. Ndagusabiye ntuzaze kugura iyi nzu utari umunyeso. Itonde tugendane neza cyane. Icyumba cya mbere tukivuyeho, inzugi zo ni za zindi. Ahangaha ni urugendo rutuganisha ku byumba bitatu tugiye gusanga hano, bikaba ari ibyumba 4 ndetse icyo rusangemo na chambre principale. Duhera ahangaha hari urugi dufesinga ahangaha, ni rumwe naberekaga mu kanya mvuye hanze. Hanyuma ubwo already witonde cyane, nta cyumba na kimwe wapfa kubona kingana gutya mu by'ukuri. Hindukiza kamera ubanyerekere ikindi cyumba. Ibyumba ndi kubereka ni byari twakwita ko ari ibyumba by'abana, ariko nabyo abona ko ari ibyumba binini bigari bisa neza cyane. Amatara, plafo, nyamuneka isuku iraha iravuza ubuhubu. Banyerekere ira toilette. Mbibutsa ko turi hano i Kanombe Kicukiro, hano hafi rwose y'ibitaro. Ahantu haba havutse ikibazo cy'amataransiporo n'iki, ushaka kuvuga ati ngereka nkandagire no kuri stade Amahoro yo kure umupira nigabye nturutse hano rwose Kanombe ku bitaro. Inzugi mwazibonye, ntabwo yigeze asondeka ngo azishyire hamwe gusa. Ahantu hose ni muvura kandi zimwe ziremereye. Turahera kuri douche na toilette bya chambre principale. Harimo lavabo, miroir nziza, toilette zimwe za Milano,
ukagera yewe kuri shawa. Nyamuneka nakubwiye ngo iyi ni inzu y'inzozi zawe udakwiriwe gucika. Nimba waracikanwe n'inzu bakubwiye ko ari nziza wanayihebeye, ngwino nkuhoza amarira, ngwino nyamuneka nkwambike amarinete ya ya nzu wari wabonye bwa mbere ndetse unayisibemo. Iyi ni inzu nziza, miliyoni 135. Ndebera iyi chambre principale. Iyi ni yindi bakunda kuvuga ngo ni indiscutable, kubera ko iyi ntabwo wayidiscutaho mu by'ukuri, yaba ubwiza, yaba ubunini, yaba kwisanzura, yaba plafond nziza n'amatara afunzeho. Nyamuneka miliyoni 160. Ndabizi ni nyinshi, ziragora, ziravuna, ariko natwe ibikoresho ahantu bigeze kwigora umuntu akagura ibikoresho bimeze gutya akabyubakisha inzu ye. Ushaka kubukoresha banke, ushaka kuba ufite kashi, abantu bose turabakira, kubera ko ngiye ngufasha kukudiringira, ndetse nakwijeje ko rega iyi nzu nagufasha kuba nakumanurira bakagukaturira. Uru rubaraza se rwo, uyu muryango ni ya miryango ifasha abantu kuba wajya kwicara hano, cyangwa se ukaba wahaca uje kwinjira, uje muri chambre principale utagiye kujena abantu bo mu nzu muri salo. Ariko urabona ko bikikijwe n'indabyo, buri tuntu twose, amatara meza, buri kantu giye byandenze mu by'ukuri. Nakubwiye ngo iyi kadasiteri niyo ya mbere muri Kigali. Tebuka nkwiyerekere, bereka iryo tara, egereza kuri iyo kamera banyerekera iryo tara ryiza cyane. Nibo bwa mbere ngende ibonye, nubwo nirirwa mu mazu, ariko nyamuneka reka naye kwizimba amagambo. Iyi nzu ndabizi neza ko wayikunze. Nimba udafite ubushobozi bwa kashi, genda wegere ikigukorera, muvugane, muze mudiringe banke. Iyi nzu nabwo twayibaha, cyangwa se uvuga ati sinkunda amadeni, uzana igikapu cyawe ukirambika ahangaha, tugukubite imfunguzo, wigendere, tugutuze neza udahenzwe. Mvugisha kuri iyo nimero uze, hanyuma tubirangize. Urakoze.